Uretse gato, ejo bundi bari banciriye ukuguru hano. Mbabarira, ibintu nakubwiye byonyine ndabizi 100%. Ahubwo niba yapfiriyemo kubera iminsi amaze, niba yishwe n'inzara akaba atakibasha gutaka, nahageze ataka. Rero n'ubundi ntacyo turi bukore, ubona ko nta rufungo, harafunze. Ntabwo babiri bagiye, ntabwo ibintu bibaho. Mbese ataka, ntabwo wumvise ijwi byibura ngo ubashe kumenya uwo ari we? Nari ndi kumviriza kugira ngo ijwi ndyumve, nkomeza kumviriza. Mu gihe ngize ngo ngiye kumenya uwo ari we, anampamagaye mu izina, nyirantambara yaturutse hariya yampiritse. Nagiye nibwo ubona ko ukuguru kwamaze kumera gutyo, none ubona ko kwamaze kugira ibibazo. Urumva rero, umva ikintu nshaka, shaka icyuma, ariko nari nanabikubwiye, ushaka akantu twakurishamo. Ntazo bazikura hehe ko bari gufunga bagahita bashyiramo none? Tubanze tugerageze, kuko nituri babiri bagiye kamwe. Ushaka kuza ukajya guca hejuru. Nari nzi ngo hano, ntabwo nzi ko ari mu kirahure. Ese ariko se? Yewe yewe yewe! Ijwi da, ntabwo avuga. Noneho abakubitwa ni ngo hano hasi niho hanareba nk'umugezi imbere ijwi. Ibyo ari byo byose aracyarimo, kuko ntibigeze bamusohoramo. Ahubwo naje wumva ngo nimuhe amazi nawe. Rero si iminsi 3 ishize? Ibaze kuri iyo minsi 3 yose ishize akirimo aha ngaha. Ubwo si wakuka kashi Mbese karangira. Turabwirwa ninde muntu ufungiyemo? Nicyo kibazo, ntabwo nzi uwo ari we, niba ari Fabiola ba wenda Rugema. Fabiola se bamufungamo? Fabiola nyirantambara yamwica. Reka rero mwebwe, ikintu tugiye gukora, birasaba ko duca urugi. Mwana yanjye, waca urugi rwa Rugema ntakucamo kangahe? Erega ubu ngubu aha ngaha ni kwa Rugema, ntabwo mba nikarakasa nigira gute. Kuri aka kanya nta jambo na rito mfite. Byanga bikunda, ikintu kiri kumbabaza aha hantu ni uko harimo umugore. Ndetse yaba ari n'umugabo ari kuzirwanaho n'iki kirahuri akakimena agacamo. Umugore uzi ko atabasha kugira ikintu yimarira. Ubu niko gahinda mfite pe. Numvaga ari ijwi ry'umugore. Ukajya wambara ukazana icyuma kuko tukareba ukuntu tubigenza. Reka, ikibazo nawe ndabona nta kintu ugiye uri kumfasha. Oya mama, iyo ndimo ndatekereza ikintu turi bukore. Ningenda wowe ugasigara aha ngaha biraba bibi, kubera ko wowe urwaye. Genda unzanire icyuma nkwereke. Byaba ari njya kukizana. Mama, iyo bagiye, njye ningenda, ubwo se nyanambara gusanza wenda njye ntacyo yanguta, ariko Reka azaca no kwa kabiri, ukwa mbere se ko ntiyakongereye? Mbese nyiramufashije iki? Nyine wowe genda, niwowe ufite imbaraga. Hasi unajya kujya kuzana icyuma, ndakizana gihe ki? Twe tugize amahirwe tubonye asohotse nyirantambara. Byibura wowe ugiye, nashaka buryo ki ndi bube nagize, kubera ko nta kintu twakora tudafite. Bakunze b'inzira y'umusanda, bashuje muherereye hose, mwamaje kubona ko noneho ahangaha ibintu turushye. Mwamaje kubona yuko ahangaha uwo bita mama Iribagize ndetse n'akanyana bakomeje gushakisha uburyo batabara umuntu ufungiyemo ahangaha, cyane yuko batazi yuko ari umugore wa Kamarade. Ese noneho biraza kugenda gutanga mama Iribagize naramuka amenye yuko uyu nguyu ufungiyemo ahangaha ari umugore wa Kamarade? Irabizi ko benshi mwasigaye amatsiko, ndetse ari benshi mwasigaye mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ngiye kuba nabamara amatsiko, kandi ngiye kuba nababwira agashya kabashije kuba kaba, ndetse mbasha no kuba nababwira uburyo Isimbi abashije kuba yakora ishyano. Ese noneho biraza kugenda gute ko ari benshi mwasigaye amatsiko, ndetse ari benshi mwasigaye mwibaza ibibazo byinshi? Gusa ngiye kuba namara amatsiko, kandi ngiye kuba nabwira ibyabashije kuba byakurikiyeho byose. Nibigeze aha ngaha bwa mbere, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe, ubundi ukajya muri comment ukagira ijambo rimwe ubwira Isimbi. Ndagira ngo ujye muri comment nawe ugire ijambo rimwe ubwira Isimbi, ikintu yakora kugira ngo abashe kuba yabona umwana, cyane yuko mwamaze kubona ko Isimbi bamubwiye ati: "Kugira ngo ubashe kuba wabona umwana wawe, ni uko ugomba kuryamana nanjye kugira ngo nguhe umwana wawe." Ese noneho Isimbi ari bwaze kuba yakora iki? Nawe jya muri comment nyabuneka ugire ijambo rimubwira cyangwa ugire inama umubwira, kugira ngo utwereke ko nawe yifuza yuko Isimbi yakongera kubona umwana, kuko ni benshi mwe mutangiye kugenda mwishimira imyitwarire ya Isimbi, ndetse ni benshi mwe mutangiye kugenda mwishimira uburyo Isimbi yahindutse ndetse n'imyitwarire ya Isimbi. Benshi mwe mwagiye mwishima, ndetse benshi muri kugenda muvuga ati: "Isimbi uri gukora, komereza aho ngaho." Aho gusa mwabonye kango bita Isimbi agahinda kamurenze, agahinda kamwishe, ndetse Isimbi ibintu byamucanze. Uri kubona kango bita Isimbi yateye umutwe ku buryo ashobora no kuba yakwiyahura. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? N'amatsiko ni menshi. Gusa nta kindi kintu usabwa usibye gutera agatebe, ubundi tukabasha kuba twaganira. Njye mugiye kubana nyita Tike Bureze ngo ayikaze. Tugiye kuba twaganira kuri ino filimi z'Umusanze, ndetse turebere hamwe n'ibyabashije kuba byakurikiraho byose, ndetse mbashe no kuba nababwira uburyo ahangaha ibintu biba byifashe muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma y'uko Kigali Youth Talent bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'Urukundo, Amazina yabike mabuja. Agahinda k'Umwana, noneho ikuzane filime y'akataraboneka yitwa Intimba y'Imfubyi. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Serine wabyariye iwabo, afata umwanzuro wo kujya i Kigali gushaka amaronko. None imyaka 10 irashize, none aragarutse. Mami. Ese indaya niko ziteye? Ni uko nguko usigaye umeze, Mariseri? Seri, Seri! Serine bamwimye umwana we. Mami, uramumpa cyangwa ntabwo umumpa? Mpita mu mutima nkurye. Urampa umwana wanjye cyangwa ntabwo umumpa? Mbega umubyeyi utagira umutima! Birangiye ahaye papa Serine gatanya kugira ngo inyungu zose azikubire. Umubyeyi nka papa wanjye, nka se wa Serine, nka sekuru w'uriya mwana, urahunga. None se ko ubucamanza bwadutandukanije, umwe akajya iwe, undi akajya iwe, iwe se sinjya mpajya nshaka uwo mwana akamumpisha? Serine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we, ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we. Wakabonye, wakabonye. Yego, yego, yego. Ese Bwenge namenye yuko Serine ari mama we, bizagenda bite? Ese mama Serine we ni izihe nyungu yaba akurikiye kuri Bwenge? Mvugishijwe. Uyu mupfumu we ibye bizagenda bite? Kurikirana iyi filime igushe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent. Manuka muri comment, twayipininze, ni comment ya mbere, ukike, ukore subscribe, ubundi uryoherwe. Episode ya mbere yahageze, Intimba y'Imfubyi. Uvugisha uriya mugore wawe ngo ni mama Hano Serine. gatuye ntabwo. Mumpe umwana wanjye, kuko atari ibyo ngibyo. Ariko Ngira mwamaje kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kugenda bijya. Mwamaje kubona ko ahangaha bita Iribagiza nawe yongeye kuba yareba, ndetse Iribagiza yahumutse. Benshi mwabyishimiye, ndetse benshi mwagiye muvuga ati: "Mbega ibintu byiza kongera kubona Iribagiza yongeye guhumuka." Ngira ngo benshi mwagiye mubyandika muri comment, muvuga ati murishimye cyane kongera kubona Iribagiza yahumutse, cyane yuko ari benshi mwari mwarababaye, ndetse ari benshi mwari mwaragize agahinda mwatiwe na Iribagiza. Kongera kubona Iribagiza yongeye kureba rero byari akanyamuneza, benshi byabashimishije. Gusa navuga ko Iribagiza kuba yongeye guhumuka atifuza kugira undi muntu abibwira, cyane yuko babonye ko Cyusa nta keza ke, yabonye ko Cyusa nta kintu na kimwe akwiye kuba yamumenye, ndetse Iribagiza nawe yiyemeje kuba yabigira ibanga, ndetse akajya areba Cyusa, akamenya ibintu Cyusa amukora, ndetse akamenya n'umuntu uca ubwo nabivuga gute? Mumbwire muri comment kweri, nabivuga gute? Ubwo navuga ko inshoreke ya Cyusa, iriya ni inshoreke ya Cyusa. Navuga ko rero Iribagiza nawe yamaje kubona inshoreke ya Cyusa. Ese noneho bizagenda gute umunsi Cyusa yamenye yuko Iribagiza yamutse, ndetse umunsi Cyusa yamenye yuko Iribagiza asigaye amureba ibyo akora byose? Noneho biraza kuba byagenda bite? Cyane yuko Cyusa yari azi ko Iribagiza iri mu ngira ngo ubonye ibintu Cyusa yagendaga akora, Iribagiza agenda amumwaza, agira ngo benshi mwagiye mubona, ndetse benshi birababaza cyane, mugenda munaseka muvuga ati: "Ubu ngubu ibintu Cyusa byose ari kubikora atazi yuko Iribagiza ari kumara." Cyane yuko Iribagiza yahise amubaza ati: "Ese ko ndi kumva urugi ruri kugenda rukaka ruvuga aho ngaho, ni iki waba uri gukorana n'urugi?" Urumva ko rero aha ngaho bita Iribagiza yari kugenda bareba, ndetse Iribagiza nubwo yabarebye yabonye ko Iribagiza ibintu yamaze kwiyakira, atakirira mbere. Murabizi ko mbere yabonaga Cyusa amuca inyuma, ndetse Iribagiza yumvaga amagambo mabi Cyusa ari kumubwira, ngo tubona kanga Iribagiza yahitaga asuka amarira akarira. Gusa mwamaze kubona ko Iribagiza amarira amaze kumushiramo, ndetse amaze no kuba yakwiyakira, akabona yuko Cyusa atari uwe, ndetse yamaze kubona ko Cyusa asigaye ari umugome. Ngira ngo wabonye amagambo Cyusa yagendaga abwira Iribagiza, amubwira ati: "Umuryango wanyu usigaye unantera umwako." Ese noneho bigiye kugenda gute? Ko navuga ko ahangaha ibyo Cyusa yangiye Iribagiza, ko Cyusa yanze Iribagiza kubera ko Iribagiza yabaye impumyi, none ahangaha tukaba twamaze kubona ko ahangaha bita Iribagiza yongeye kuba yahumuka. Ese Cyusa naramuka amenye yuko Iribagiza yahumutse, azasaba imbabazi? Ese wowe ugiye mu mwanya wa Iribagiza, urumva Cyusa akwiye kuba yahabwa imbabazi? Nawe tubwire nk'aho uri Iribagiza, utubwire ati: "Ndi kumva ngiye Cyusa namuha imbabazi mbaye ndi Iribagiza, ubundi nkamubabarira," kuko muri kubona ko Cyusa nta keza, kandi muri kubona ubugome bwose Cyusa yagiye akorera Iribagiza. Ngira mwarabibonye mwese, ndetse benshi byagiye bibateragana, ndetse benshi byagiye bibababaza cyane. Ese noneho bigiye kuba byagira bite? Kandi navuga ko bita Isimbi nayo agahinda kamurenze, ndetse Isimbi agahinda kamwishe. Angira ngo nye kwanga bita Isimbi ari kure, ndetse Isimbi ibitekerezo bye biri kure cyane. Akeneye ko navuga ko Isimbi ashobora kuba yanajya kwiyahura, kuko Isimbi kugira gutya akabura umwana we ni ibintu byamuteye depression ikomeye cyane, cyane yuko Isimbi yakoze buri kimwe cyose, ndetse akava n'iwabo agira ngo abashe kuba yarinda umwana we. Gusa mwamaze kubona ko umwana we yamaze kuba yamubura. Ese noneho biraza kuba byagira bite kangaha ibintu bigiye kuba byajya? Ko navuga ko ibyo shitani ari kwikora, ndetse ibyo shitani byose akomeje kugenda yigira, mugiye kubona kanga ubita Isimba agiye kuba yamutungura cyane. Noneho biraza kuba byagenda bite? Akeneye ko mumaje kubona ko uno mugore yabwiye Isimba ati: "Ntuzajye kuri polisi, ntuzajye kuri polisi, kuko ntiwari wamenya amakuru." Usanga Isimba yamubwiye ati: "Ngomba kuba najya kuri polisi, ubundi nkatanga ikirego." Ubona yuko Isimba akimara kuvuga ibintu byo kujya kuri polisi, ngira ngo yahise ubona ko uno mugore yahise agira ubwoba, ndetse yahise abona yuko Isimba najya kuri polisi icyaha n'ubundi kiri bwaze kuba cyahama umugabo, cyane yuko uno mugore abizi yuko umugabo we ari we watwaye umwana wa Isimbi, kandi nawe arabizi. Ngira. Ngira ngo wabonye ko ubwo umwana we Isimbi yaburaga, ngira ngo wabonye ko n'umugabo ngo ni shitani yihereranye umugore, wundi bakagenda bakaganira. Ntabwo tuzi ibyo baganiriye, gusa urumva yuko ashobora kuba azi ibintu byabaye ku mwana wa Isimbi, kandi arabizi aho umwana wa Isimbi. Urumva yuko uno mugore hazi, niyo mpamvu wabonye ko uno mugore yatangiye kubwira Isimbi ati: "Ntuzajye kuri polisi, wijya kubibwira kuri polisi, umanze umenye ushaka amakuru." Gusa bita Isimbi yamubwiye ati: "Amakuru nta makuru ndashaka, kuko kuba umwana wanjye naramuzanye aha, kandi kuba abantu bazi yuko mfite umwana, kuba abantu bazi yuko nabyaye, ibyo byonyine birahagije. No mu rugo bashobora kuba baza ahangaha ubundi bakabashinja." Ese noneho bigiye kugenda gute, ko navuga ko ahangaha uwo bita Isimba aramutse agira gutya agasubira bakajya kwa Nyirantambara, akababwira yuko umwana we yabuze? Agira ngo murabizi ko nubwo Rugemwe ari umugome, nubwo Nyirantambara ari umugome, gusa ntabwo babura kugira impuhwe nk'ababyeyi, nubwo ari abagome. Gusa murabizi ko babyaye Isimbi, kandi ngira ngo murabizi ko bahora bicuza bavuga ati: "Isimbi ari he?" Ngira ngo ubonye ko Nyirantambara we byanamubabaje kubona Isimbi yaragiye. Rero navuga ko Isimbi aramutse agize gutya akagaruka akababwira yuko umwana we yabuze, ubundi wita Rugemwe akaza ahangaha agasanga ni shitani hariya, yahita amenya yuko umuntu watwaye umwana we ari shitani. Ese noneho bizagenda gute? Navuga ko bita Isimbi nawe agahinda kamwishe ndetse agahinda kamurenze. Nyamuneka nakubwira ati: jya muri comment ugire inama ugira Isimbi, kuko mwabonye ko Isimbi afite ihurizo rikomeye cyane, ndetse Isimbi yabuze amahitamo. Ese Isimbi ari bwaze kwemera kuryamana n'uyu mugabo kugira ngo abashe kuba yabona umwana we? Cyane ko mwamashije kumva ko ahangaha n'umugabo ni shitani yamubwiye ati: "Umwana we ndamufite, gusa kugira ngo muguhe nuko ubanza kuryamana nanjye." Ese noneho Isimbi ari bwaze kuba yabyemera? None ndagira ngo ujye muri comment ugire inama umugira kugira ngo ibintu birusheho kuba ryoha, ndetse ahangaha ibintu birusheho kugenda neza muri ino filime Inzira y'Umusaruro, dore ko muri kubona ko ahangaha hari kugenda hagaragaramo udushya twinshi, ndetse benshi muri kugenda mutungwa cyane n'ibintu muri kugenda mubona muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese noneho bizagenda gute, bizarangira gute kaga ibintu bikomeje kugenda biryoha cyane, ko navuga ko ino filime yacu ikomeje kugenda itungura benshi, ndetse benshi mukomeje kugenda mwerekana yuko muyikunda cyane, ndetse mukomeje kugenda muyireba cyane, ndetse ngira ngo benshi mwagiye mubyerekana muri comment muvuga ati: "Dushaka kugira ngo turebe ukuntu bizagenda, dushaka kugira ngo turebe ino filime uko izarangira." Gusa mugiye kubona ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoha cyane, yuko mubaje kubona kangaha ubi ari yarakaye, ndetse ari yahaye gasopi ikomeye cyane Nyirantambara, ndetse Fabiola akababwira ati: "Nindamuka ntabonye amafaranga yanjye, nimunamuka mutampaye amafaranga yanjye, cyangwa ngo mbone umugore wanzanye, mbone Anita wanjye, nzabica mwese kandi nta n'umwe uzancika." Ese noneho bigiye kugira ngo tunavuga kango bita Fabiola we ubwoba bwamwishe, ko navuga kango bita Fabiola ubwoba bwamurenze? Ngira ngo mbonye ko ngo Fabiola navuga ko yagize ubwoba, mwabonye ubwoba yari afite, mwabonye ko ngo bita Fabiola ari kuvuga atitira, avuga didimanga, mwumva yuko afite ubwoba bwinshi, kuko arabizi neza yuko bita Are nta bintu by'imikino, kandi Are nta bintu by'imikino ajya agira. Ngira ngo mvishe kango bita Are yabwiye Fabiola ati: "Icyo nshoboye gukora urakizi, rero nimba mudashoboye kumpa amafaranga yanjye cyangwa ngo mumpe umukobwa wanyu, nzabica mwese." Ese noneho bigiye kugenda gute, ko navuga kangaha ibintu bigiye kurya, ko navuga kango bita Are nta bintu by'imikino, ndetse Are nta bintu by'imiyaga ari bwaze kuba yabashyiramo? Biraza kuba byagenda bite? Cyane ko bita Are yabwiye Fabiola ati: "Niwe wankuye muri UK, niwe wankuye mu Bwongereza, umbwira yuko ahangaha hari umukobwa mwiza tuzakundana. Ibi byose rero niwe wabinzanyemo, rero niwe ugomba kuba wanabibyishyurira, cyane yuko mwese mwandiriye n'amafaranga. Rero naho kugira ngo mbareke simbarase simbice, ni uko mumpa amafaranga yanjye, ndetse mukarenzaho n'itike yanzanye inzani nta, kuko amafaranga natakaje ntanza kwiruka inyuma y'iriya nshinzi yanyu ngo ni umukobwa ni menshi cyane." Ese noneho bizagenda gute, bizarangira gute, ko navuga ko ahangaho bita Fabiola ubwo yishigishije agiye kuba yarusoma, ndetse mugiye kubona ko Fabiola agiye kuba yaraswa na Are? Biraza kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byaryoha, ndetse mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yaberamo udukoryo twinshi, kandi benshi muri bwaze kuba mwabyishima cyane, ko mwamaze kubona kango bita Emile ndetse na Anita ibintu bitameze neza, ndetse Anita na Emile inzara bamereye nabi. Ngira ngo ubonye ko ibintu by'ubukene, uwo bita Emile ubukene bumumereye nabi cyane. Ngira ngo ubonye kango bita Emile yabwiye Anita ati: "Sidushobora kugira icyo tubona, kuko urabizi ko tugiye ku mugoroba tukajya kurya." Ngira ngo ubonye ko bari kurya imyembe, urumva ko bateye agahinda ndetse banababaje. Ese bizagenda gute, ko navuga ko urukundo rwabo nubwo bakundana, ngira ngo ubonye ko ikintu cyitwa ubukene, kubura amafaranga, kubura icyo kurya ari ibintu byabarembeje cyane, cyane yuko ahangaha bamaze kubona ko ahangaha Ari nawe akomeje kubahiga, kandi arakomeje kubahigira hasi no hejuru, cyane yuko Ari we afite umujinya ndetse afite n'uburakari bwo kuba yakwica Emile. Ngira ngo bice kanga bita Anita yavuze ati: "Ibintu turimo ndabihaza, nshaka ko tugira gutya tukavanga tukagenda, kubera ko araramutse agufashe noneho yakwica, ndetse akamakinga sure yuko yapfuye, ndetse agasiga anakwishyinguriye." Kuko navuga kango bita araramutse yongeye gufatisha Emile, namwe murabizi yuko Ari noneho yamwica, akamakinga sure nimba koko yapfuye, ndetse kugira ngo yemeze ko yapfuye agasiga anamwishyinguriye. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byaryoha, ndetse benshi mugiye kuba mwatungwa cyane no kubona ibintu bigiye gutangira kugaragara muri ino filime Inzira y'Umusaraba, cyane yuko mugiye kubona ko na Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse Rugemwa nawe agiye kuba yajyanwa muri gereza, ubundi agandigwa ibyaha byose yakoze. Ese wowe ku bwawe urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingana? Jya muri comment wandikemo imyaka wumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa muri gereza, ko mwabonye ko Rugemwa nta kiza, kandi mwabonye ko Rugemwa ari umugome mubi cyane. Ngira ngo mwabonye ibikosa bya Rugemwa, ndetse mwabonye n'ibidega byose bya Rugemwa, ndetse n'ubugome Rugemwa agikora kugeza n'uyu munsi. Ngira ngo mwabonye ko yamaze kuba yashimuta umugore wa Kamarade, gusa Kamarade naramuka abimenye noneho azabaga nta kinya. Kamarade naramuka amenye yuko ari Rugemwa washimuse. umugore we. Muzareba ikintu bita intambara izabera ahangaha kwa Rugemwa, cyane ko Rugemwa navuga ko yarokotse urupfu, navuga ko Rugemwa yarokotse Emile ndetse na Kamande. Nagomba ko Kamande ndetse na Emile bazanga kwa Rugemwa bari bafite gahunda yo kuba bamwica, gusa Rugemwa navuga yuko ahangaha bita abishima mufite amatsiko mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yakwekera iryoshye cyane, ndetse ndabizi ko ari benshi muri bwaze kuba mwatungwa cyane, ndetse ndabizi ko ari benshi muri bwaze kuba mwashimishwa n'uburyo ino filime igiye kuba yagenda, ndetse mugiye kubona ko na Rugemwa nawe agiye kuba yajyanwa muri gereza, ubundi agahanirwa ibyaha byose yakoze, ibintu byose Rugemwa ari kwikora, ubugome bwose Rugemwa ari kugenda akora, mugiye kubona ko bigiye kurangira nabi, ndetse Rugemwa ajyanwe muri gereza. Ese Rugemwa muri kumva akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Ushobora kujya muri comment ukatubwira ati ngiye ku bwanjye ndimo numva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa nk'imyaka 5, ndimo numva akwiye kuba yakatirwa burundu. Nawe ushobora kujya muri comment ukatubwira icyo wifuza. Gusa najya mbwiye ko Rugemwa atazigera ajya mu rukiko, ubwo Rugemwa agiye kuba yahura n'ibyago bikomeye cyane. Simbibabwiye kuko byari ukwica filime, gusa mugiye kuba mwana akagiye kuba yahura n'ibyago bikomeye cyane, ndetse mugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byahindura isura muri ino filime Inzira y'Umusore. So noneho bizagenda gutwa amajije kubona ko ahangaha ubita Kamande nawe yakomeje kugenda yibaza avuga ati umugore wanjye sinzi ahantu ari kuva uyu munsi, sinamenya ahantu umugore wanjye yambwiye ko agiye kwa Rugemwa, gusa kuva yagenda ntiyari yongera kuba yagaruka. Ese bizagenda gute umunsi Kamarade yamenye yuko umugore we yashimuswe na Rugemwa? Noneho ko navuga ko Rugemwa ibyo yakoze byaba bigiye kuba byamugaruka, ndetse muzi neza yuko ahangaha ubita Kamarade ndetse na Emile nta mikino, ndetse Kamarade na Emile bagiye babaga nta kinyagira ngo benshi murabazi yuko nta bintu by'imikino ndetse nta bintu by'imishinyiko bagiye bagira. Ngira ngo ubonye ibintu bakoreye Rugemwa, ngira ngo ubonye ukuntu bagize Rugemwa, numva ko rero baramutse bamenye yuko ari we wagize gutya agashimuta umugore ndetse yamufungiranye, wahita ubona agashya kabera ahangaha kwa Rugemwa, ndetse wahita ubona ibyo Rugemwa bamukora, ndetse wahita ubona ko bahita baza no kuba batabara umugore, yahita baza gutabara umugore we. Se noneho bizagenda bite? Noneho ko navuga ko ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoha, ndetse ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, dore ko ari benshi muramwifuza muvuga ati ese ino filime izagera ku musozo ryari, izarangira bigenze gute? Gusa mugiye kubona ko noneho ibintu bigiye kuryoha, ndetse mugiye kubona ko igiye kuba yarangira. Mboneyeho no kubabwira yuko mu minsi mike mbafite agashya, ndetse mu minsi mikeya ngiye kuba nabatungura cyane, ubundi nkaberekeza ahantu bakina ino filime, namwe mukabasha kuba mwakwihera ijisho mukareba ukuntu kuri set biba byifashe, ndetse mukareba uburyo abakinnyi bose baba bameze iyo bagiye kuba bayikina. Ni byinshi cyane nzabasha kuba nabereka. Rero nyabuneka nta kindi kintu usabwa usibye kugerageza ugakanda kuri buto yanditseho subscribe aho hasi, ndetse waba ushaka kugira ngo ujye ubona buri video yose dushyizeho, ukagerageza ugafungura n'inzogera kugira ngo buri video yose tuzadushyiraho uzajye uhita uyibona mu ba mbere. Ese noneho bigiye kugenda gute? Nawe amatsiko ni menshi, nawe amatsiko yakurenze, gusa ugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoha, ndetse ugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byagiye biryoshye cyane muri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse muri kubona ko ahangaha ibintu byatangiye kugenda bihindura isura, ndetse benshi mwatangiye kugenda muvuga yuko itangiye kugenda igira iryoshye cyane, cyane yuko benshi mukimara kubona ko ibagize amaje kuba yahumuka, benshi mwese muvuga ati noneho filime yacu igiye kongera yongere iryohe. Ese noneho Cyusa naramuka amenye yuko Iribagize yahumutse, Cyusa azabasha kuba yaza agasaba imbabazi Iribagize, cyane yuko mwabonye ubugome bwose bwa Cyusa, ndetse mwabonye ibintu Cyusa yagiye akora Iribagize, ndetse navuga ko ibintu Cyusa yagiye akorera Iribagize, ndetse n'amagambo Cyusa yagendaga abwira Iribagiza, ndetse n'ukuntu Cyusa yagendaga amuzanaho inshoreke, navuga ko ari byo bintu Kamarade yashingiye abwira Iribagiza ati ntuzigere ugira umuntu w'aho ngaho, cyangwa ntugire umuntu ubibwira yuko wamajije kuba wahumuka, cyane yuko navuga ko aha ngaho bita Iribagiza ashaka kwifatira Cyusa, arimo kumuca inyuma akamwereka yuko ibintu byose byagiye biba yagendaga bibona. Ese Cyusa azabasha kuba yakwisubiraho undi asaba imbabazi Iribagiza? Ese wowe wishyize mu mwanya wa Iribagiza, urumva Cyusa akwiye kuba yaza kumusaba imbabazi? Ese Cyusa arakwiye kuba yahabwa imbabazi? Nawe ushobora kujya muri comment tukabasha kuba watubwira kugira ngo ukomeze kugenda twereka yuko uri kumwe natwe, kandi ukomeje kugenda wifuza yuko ahangaha ibintu byaryoha, ndetse wifuza yuko ahangaha ubita Cyusa nawe yahinduka, cyane ko benshi mu maje kubona ko muri ino minsi wita Cyusa yitwaye nabi cyane, ndetse Cyusa yakomeje kugenda yerekana imico itari myiza imbere ya Iribagiza, ndetse navuga ko byateye agahinda gakomeye cyane Iribagiza, ku buryo muri no kubona ko ahangaha bita Iribagiza atifuza yuko Cyusa yamenya yuko yongeye kuba yahumuka. Ese noneho bizagenda gute? Navuga ko imipango ya Fabiola ndetse ibintu Fabiola yapanze byo kugira gutya ubundi agahumisha Iribagiza, ko navuga ko byose birangiye, ndetse navuga ko kubera Imana byose ibyo yapanze byose, ndetse imigambi yari yapangiye Iribagiza byose birangiye bidakunze. Ari akarimbo kavuga ati baducira kobo, Imana iducira kanzu. Rero navuga ko bita Fabiola yagize gutya agacira Iribagiza kobo, ndetse Imana ikamucira kanzu, ndetse mukabona ko ahangaha bita Iribagiza yongeye kuba yahumuka, ndetse afite n'ubushobozi bwo kuba yarya mu rukiko ubundi agashinja Rugemwa. Ni ibintu bizatungura Fabiola cyane. Fabiola nakimara kubona yuko Iribagiza ari impumyi, ndetse na Fabiola akimara kubona ko Iribagiza ati areba. Noneho uzabona ko ahangaha bita Fabiola ntibizahita bimukanga ndetse bizanamutera ubwoba, cyane yuko ahangaha mugiye kubona ko bita Iribagiza azereka Cyusa yuko ati amureba, ndetse azereka Cyusa yuko ibyo yakoze byose yagendaga abibona. Ubundi Cyusa agatangira kuvuga ati: "Nari mbizi ko wigiraga impumyi, ntabwo wari uri impumyi, wararebaga kuva kiriya gihe cyose." Uzahita ubona ko ahangaha wita Cyusa azahita atangira kumubwira ati: "Wigize impumyi, warambeshye, wararebaga." Ese bizagenda gute? Noneho kangaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byayuyushye cyane, ndetse mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yakwerekera ku musozi, cyane ko mwabonye ko ahangaha bita Are nawe nta mikino, ndetse Are nawe yari haze ko mwabonye ko ahangaha bita Are yarake, ndetse harabuje akabwira Nyantambara ati: "Ngiye kubaha igihe gitoya cyane gusa, n'ubundi mutanyishyura amafaranga yanjye yose cyangwa ngo mumpe buri kimwe cyanjye cyose nabatakajeho, mwese nzabica kandi ninjya kubarasa nzahera ku muntu bita Fabiola." Ngira ngo ngikango bita Fabiola nawe ubwoba bwari bwamwishe, Fabiola ubwoba bwari bwamurenze. Ntatinya kuvuga ko ubwoba bwari bwenda no kugera mu kibuno, bwari bwanagezemo, ubwo si ukuvuga ngo bwari bwenda kugeramo. Runavuga ko ahangaha ibintu bikomeje kugenda biryoha cyane, ndetse no filime yacu ikomeje kugenda itungura benshi cyane, ndetse benshi mukomeje kugenda bavuga ati: "Mbega ibintu biri kugenda bigaragaramo biryoshye cyane." Gusa ntarinze gusa sinabura no kuvuga yuko ahangaha hari benshi mwagiye muvuga ati sorry, sinabura no kuvuga ko hari abantu benshi mwagiye muvuga ati: "Isimbi ari kudutera agahinda, Isimbi ari kutubabaza, ese umwana w'Isimbi azamubona gute?" Gusa mumaze kubona ikintu Isimbi agomba kuba yatanga kugira ngo abashe kuba yabona umwana we. Se bizagenda bite noneho ko mwaje kubona ko kino kigambo ni shitani cyabwiye Isimba ati: "Niba ushaka kuhabona umwana wawe, ni uko ugomba kuba wajyamana nanjye, kubera ko umwana wawe ni njye umufite." Ese noneho bizagenda gute? Isimba azemera kuba yabikora? Nyaboneka nababwiye ati mujye muri comment, mugire inama mumugira ikintu yakora kugira ngo abashe kuba yabona umwana we, kuko murabizi ko umubyeyi n'umwana ruba rwambikanye, kandi umubyeyi aba akunda umwana we cyane ku buryo ashobora kuba yanakora buri kimwe cyose kugira ngo abashe kuba yabona umwana we. Se bizagenda gute? Bizarangira gute? N'amatsiko ni menshi, n'amatsiko yakurenze. Gusa nta kindi kintu usabwa usibye gukurikirana ino filime kugeza igeze ku musozo, ubundi ugasobanukirwa buri kimwe cyose wibaza, ndetse ukamenya buri kimwe cyose, ndetse ukazabona n'uburyo ino filime ibasha kuba yakinwamo. Cyane ko nubwo mu minsi mike ngiye kuba nabajyanamo, gusa ino filime ndagira nkubwire ko umunsi izarangira bizaba ari ibirori, ndetse benshi muzareba uburyo yakinwe mu byinshi cyane, muzagenda mubibona. Rero nta kindi kintu babwira usibye kubabwira ati mukomeze mugende muyireba, ndetse mukomeze kugenda mukanda subscribe kugira ngo ibintu birusheho kuba byarushaho kuryoha mbere y'uko Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma y'uko Kigali Youth Talent bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'Urukundo, Mabuja, amazi yabike, mabuja. Agahinda k'Umwana, noneho ikuzane filime y'akataraboneka yitwa Intimba y'Imfubyi. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Serine wabyariye iwabo, afata umwanzuro wo kujya i Kigali gushaka amaronko, none imyaka 10 irashize, none aragarutse. Mami. Ese indaya niko ziteye? Ni uko nguko usigaye umeze, Mariseri? Seri, seri! Serine bamwimye umwana we. Mami, uramumpa cyangwa umumpa? Mpita mu mutima nkurikire. Urampa umwana wanjye cyangwa ntabwo umumpa? Mbega umubyeyi utagira umutima! Birangiye ahaye papa Serine gatanya kugira ngo inyungu zose azikubire. Umubyeyi nka papa wanjye, nka se wa Serine, nka sekuru w'uriya mwana, urahunga. None se ko ubucamanza bwadutandukanije, umwe akajya iwe undi akajya iwe, iwe se sinjya mpajya nshaka uwo mwana akamumpisha? Serine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we, ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we. Wakabonye, wakabonye! Yego. Ehehe! Egera hano. Ese Bwenge namenye yuko Serine ari mama we, bizagenda bite? Ese mama Serine we ni izihe nyungu yaba akurikiye kuri Bwenge? Avugishijwe. Uyu mupfumu we ibye bizagenda bite? Kurikirana filime igushe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent. Manuka muri comment, twayipininze, ni comment ya mbere, ukike ukore subscribe, ubundi uryoherwe. Episode ya mbere yahageze, Intimba y'Imfubyi. Uvugisha uriya mugore wawe ngo ni mama Hano Serine. gatuye ntabwo. Mu mwana wanjye, kuko atari ibyo ngibyo. Ariko Daddy. Mwamaje no kubona kango bita ari nawe akomeje gushakisha Anita, ndetse arakomeje gukora buri kimwe cyose kugira ngo abashe kuba yabona Anita. Gusa twamaje kubona ko Anita ndetse na Emile bakomeje kugenda bikundana, ndetse twamaje kubona ko Anita ndetse na Emile batifuza kuba batandukana, cyane ko navuga ko kango bita Emile nawe yifuza kuba yajyana kure Anita, ku buryo nta muntu n'umwe uzongera kuba yabona Anita wo ahangaha muri uno muryango wo kwa Rugemwa, kuko bamajije kubona ko umuryango wo kwa Rugemwa wose, ndetse ana ari nawe akomeje kugenda bega cyane, kandi nawe yifuza kuba yabivugana. Gusa mugiye kubona ko ahangaha bita Anita ndetse na Emile bagiye kuba bakwigira. kwigira ahantu kure cyane, ndetse bagiye kuba bagenda ku buryo ahangaha bita atazongera kubabona, ndetse na Nyirantambara nawe atazongera kubabona. Ese ko navuga ko ahangaha bita Nyirantambara noneho ndetse na Fabiola baza bagiye mu byago bikomeye cyane cyane, yuko navuga ko ahangaha mugiye kubona ko umuntu bita Are ari we ugiye kwirangiriza uwo bita Fabiola, ndetse navuga ko ari we uzirasira Fabiola, aho uzahita ubona ko noneho ahangaha ibintu bizahita bihindura isura cyane, yuko navuga ko bitareye yigeze kubwira Fabiola ndetse na Nyirantambara na Rugemwe, arababwira ati no kugira ngo muzatware ibyanjye byose, no kugira muzantwarire amafaranga nabahaye, nzabirasira, ninshake nzajye gupfira mu gihome. Ese bigiye kugenda gute? Kanga navuga ko bita Ari nawe yari yarakaye, ndetse yari yazanye umujinya udasanzwe ahangaha kwa Rugema, dore ko navuga ko Fabiola gishatse kuba yakoresha twa tuntu tw'utuyeri twe ndetse n'utwa tuntu tw'imitwe. Ngira ngo mwese murabizi ukuntu Fabiola ajya agira ibintu by'amayeri, agira ngo nyikango bitari yamubwiye ati ibyo bintu by'amayeri byenda bihaze, amagambo uhora umbwira narayarambiwe. Ese noneho bigiye kugenda gute? Nkubwira ati ibintu bigiye kuba byaryoha, nkubwira ati ino filime yacu igiye kuba yaryoshye cyane ku buryo udashobora kuba wabyumva. Nkubwira ko ngukunda cyane kandi nguhoza ku mutima iteka, ndamora mbatekerezaho kandi nifuza kuba nabaha ibirenze ibi ngibi. Cawu cawu.